byo ufasha bwuko ya koterezwa amafaranga yavamo itike yimugeza mu Rwanda ku butaka bw'igisekuruza kiwe bikaba byaraje gukunda yageze mu Rwanda n'undi rwamubyaye ariko hakaba haje guhwikwiswa inkuru mbi imuvugwaho yuko bimwe mu bintu byaba byamukuye mu Bwongereza ariko ngo yaba yarahohotiye umukobwa Delic Mutambuka rero uzwi nka Dizzo wabwiwe ko asigaje igihito cyane cyo kubaho kubera uburwayi afite umugore mu gihugu cya Uganda yigambye guhondagura umuhanzi akoranye indirimbo n'itsinda rya Charlie na Nina hanga rero umugore witwa Prima Kardash yigambye ku karubanda ko yajyaga kubita umuhanzi William Hassani Kigozi uzwi nka Justedy wakoranye indirimbo na Charlie na Nina yitwa Oma Prima rero avuga ko yakubitaga inki Justedy banafitanye abana babiri Ikaze kuri zone 250 aho ugiye gukomeza kubana na Lotson Pool mu nkuru zigiye zitandukanye ahangaha rero nago ni njye nyine ndi kumwe n'umunyamakuru Jackson umwe ujye udufasha mu gusesengura inkuru zitandukanye Jackson ndakwakiriye mu kiganiro urakoze cyane nanjye meze neza nizere ko nadukurikiye n'undi bameze neza nk'ibisanzwe kanze nkubwira muri aka kanya ngo impaka zadutse kuri DJ Dizzo usigaje igihe gito cyane cyo kubaho kubw'amakuru yagiye hanze uyu musore Jackson weho wamufanaga ni nyuma yuko nubundi DJ Dizzo yasabye ufasha bwuko ya koterezwa amafaranga yavamo itike yimugeza mu Rwanda ku butaka bw'igisekuruza kiwe bikaba byaraje gukunda yageze mu Rwanda n'undi rwamubyaye ariko hakaba haje guhwikwiswa inkuru mbi imuvugwaho yuko bimwe mu bintu byaba byamukuye mu Bwongereza ariko ngo yaba yarahohotiye umukobwa ni byinshi bitandukanye Derek Mutabazi rero Delic Mutambuka rero uzwi nka DJ Dizzo wabwiwe ko asigaje igihito cyane cyo kubaho kubera uburwayi afite hatahuwe ko yigeze gukatirwa gufungwa imyaka 9 n'inkiko zo mu Bwongereza kubera gufata ku ngufu ingingo ye rwose yakomeje guteza impaka ku mbuga nkoranyambaga Kuri wa kane rero tariki 30 Kamena 2022 ku mbuga nkoranyambaga nibwo hatangiye gusakazwa inkuru zanditswe kuri uyu muvangamiziki w'umunyarwanda uzwi nka DJ Dizzo ubwo yari akiba mu Bwongereza zigaragaza ko yigeze gufungirwa mu Bwongereza ibinyamakuru birimo Daily Mail birimo n'ibindi bikomeye cyane ku isi ndetse na Chronicle Live byanditse ko uyu musore w'umunyarwanda uherutse kuza kurangiza ubuzima bwe mu Rwanda inkuru ya Chronicle Live yanditswe tariki ya kane kanama w'2017 ifite umutwe ugira uti Lapist jailed for more than 9 years after brutally attacking a woman in the street. Tugenekereje mu Kinyarwanda nyine baravuze bati ufata ku ngufu yafunzwe imyaka irenga 9 nyuma yo kwibasira bikomeye umugore mu muhanda. Inkuru ivuga ko Derek Mutambuka yatatse umugore mu muhanda mu mujyi wa Sunderland ubwo yari ari gutaha mu rukerera ubundi akamufata ku ngufu nyine. Inkuru ya Del Merio ivuga ko uyu Derek Mutambuka yongeye agufata ku ngufu undi mugore akanamutera ibikomere 34 ku mubiri Ubwo rero yabunanishirizwaga muri uru rukiko rwa Newcastle Crown kuri iki cyaha umunyamategeko wa Elkwell yavuze ko nubwo ibi bimereye nabi ariko nta kimenyetso na kimwe kigaragaza uburemere bw'ibi byaha Daily Mail yanditse ko ibi birego byagiye biregwamo Mutambuka uzwi nka DJ Dizzo yagigaruka ku byagiye bivugwa muri izi manza nyine aho ubushinjacyaha bwasabaga urukiko kumuhana rwihanukiriye kuko ngo nyine uyu musore yarakomeje je kuba ikibazo kugitsina gore DJ Dizzo aherutse kuza mu Rwanda aho bivuga ko yaje kurangiriza ubuzima bwe kuko muntangiriro za mata muri uyu mwaka wa 2022 yabwiwe ko asigaje amezi 3 yo kubaho kubera indwara ya cancer n'umundi yasanzwe arwaye iki kinyamakuru nyine kivuga ko kandi abahirimbanira uburenganzira bw'abagore nabo bagomba guhaguruka bagasaba ko uyu munyarwanda yakanirwa urumukuye nyine ngo kuko yafashe ku ngufu yabasigiye ibikomere biremereye cyane ku mutima w'abo bagore nyine bamwe mu bakoresha imbuga nkoranyambaga bagarutse kuri izi nkuru zitandukanye zitari nziza zimuvugwaho mu gihe yari yazamuye amarangamutima ya benshi bavugaga ko bababajwe ko no kuba uyu mujyambere agiye kuva mu mubiri uwita umwirabura kuri Twitter yagize ati yego yarakosheje kandi cyane rwose gusa kandi yarabihaniwe mu mureka apfe neza n'ukuri uwitwa Mugisha Epima
ke yagize ati ko muvuga gukosa alila pe cyangwa se gufata ku ngufu ubwo kwiba inyama mu nkono byaba ari iki koko witwa fake g we ati ibi bintu rwose ndabona ari ugushinyagura kumuntu pe naho uwita nkunda byeri nawe yagize ati sinzi impamvu abantu muri rusange dukunda inkuru mbi gusa tujye dusubiza amaso inyuma twibuke ibyo dukora nibibonwe n'amaso y'abantu cyangwa ubutabera nabagaciye urubanza kuko ntabagaciye urubanza kuko umunyabwenge avuga ku isaha yo gupfa n'isaha yo kubaho ari rero nta ugena igihe azaberaho cyangwa se azamara ku isi wakoze kunkurikira wari kumwe na Ladson Pool urakomezanye natwe mu yandi makuru atandukanye Jackson Kidanga ndakubaza uyu musore ibi bintu bamuvugaho no kuba asigaje igihe gito cyane ku isi ibi ngibi urabihuza gute nubwo nazi presidenta wa mbere w'iyi nkuru gusa ikigaragara cyo nuko yari inkuru irisad cyo ni cyambere gusa ikintu nabwira abanyarwanda cyangwa se nabakunzi ba DJ Dizzo nuko bidashoboka ko yafunga kuko mu mategeko bundi umuntu urengeje imyaka 80 kuzamura ntago yemereye gufungwa in jail muri gereza kandi n'umuntu bivuze ko no muntu ufite urwaye nk'ubu ngubu ntago byakunda ko yafunga ntago ari ibintu biba mu mategeko gusa ikintu cyobaje kuri we nuko of course bamwangirije ibyishimo by'iminsi ya nyuma n'icyasha bamwambitse ni ikintu kibi cyane gikwiye no guhanirwa bisanze ari romazi n'umundi yego umugore mu gihugu cya Uganda yigambye guhondagura umuhanzi wakoranye indirimbo n'itsinda rya Charina Nina uyu muhanzi akaba n'ubundi yakoresha amazina ku rubyiniro nka Prima Kardash ahangara rero umugore witwa Prima Kardash yigambye ku karubanda ko yajyaga kubita umuhanzi William Hassan Kigozi uzwi nka Jostedi wakoranye indirimbo na Charina Nina yitwa Uma Prima rero avuga ko yakubitaga inki Jostedi banafitanye abana babiri ubwo bari bakibana kuko iyo uzanye ubugoryi n'ubwana ndakujwibura uyu niko yavuze yego n'ubu ndiri mu kiganiro na NBC TV uyu mugore bikekwa ko yari yasomye agatama yemeye ko ibyo umugabo we aherutse kuvuga ko nta bagabo bahoterwa mu ngo zabo ari impamo ahangari nyine uyu mugore w'abana babiri kuri ubu afite undi mukunzi nyuma yo gutandukana na Jostedi wavuze ko guhora amuhondagura byatumye amureka rwose yishakira undi mukunzi yego nyine Ghosted yari aherutse guca amarenga ko ihohoterwa rikorerwa n'abagabo umungo ni nyuma yuko nubundi yararimo waca amarenga yuko uyu mugore we Prima Kardash amukorera ihohoterwa nundi mu rugo ese Jackson ahangaha ibingibi bifata gute kubona umugore yabasha gukubita umugabo we cyangwa se noneho by'umwihariko ku mustari njyewe ntago ndi umuntu urahita ubyemeza kuko I mean nabibona mu buryo buburi one bishobora kuba byarabaye koko birashoboka kimwe nk'uko byaba ari ugucuruza Jostedi aheruka gukora indirimbo yabaye hits mu mwaka w'2017 ndakeka 18 ari ya ndirimbo yakoranye n'itsinda rya Charina Nina Jostedi ntago aheruka kuvugwa mu bitangazamakuru ndakeka yingi ishobora kuba ari ingingo ishobora kumugarura n'ubundi mu ruhando rwa muzika akaba nawe yakomeza akavuga ku nkuru ziri baduru cyangwa se sitangaje ngizi ngizi yego ni byinshi bitandukanye rero twakomezaga kugenda tukugezaho ariko nagakakanya nagenda ntakunyuriyemo muri rusange uko bimeze mu kanya negereza gato cyane turaje tukubwire byinshi cyane kuri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo nuje kure ya zone 250 wari kumwe na Ngelo Tsonpol ndetse na Jackson ugira umunsi mwiza.